bafungiye ibintu bakoze ako kanya cyangwa bafungiye ibintu byabaye iyo tugica risigaye hanze njye gutukana ku production yo kuvuga imyanya y'igitsina by'ibiki ibishego mbese kandi ura Jackie we naho bamufata ngo bana bamufata ariko maze nawe bazamusweza nyine Jackie nawe bazamufata kandi ngo bamufata bizabibibaza bindi bindi we ntazavuga ariko bashaka no kutamufata da yego ibi ngibi byari gukorewe meze nimba bamaze gufata ba mbere bagira ngo babe intangarugero rw'abandi none abazabisubira akize sinawe yajya no mu ndirimbo yambaye ubusa ubusa butizima yanakira umukobwa yari ihaze yahaze n'ubuzima yarenze no kumvisha ibiganiro yiwe afite cyane ko ntabwo ibare ntabwo yayifungurije ntabwo ariye niyandi ira cyane niyo umuproducer bakorana ariko niyo umuproducer bakorana uriya muhungu nawe wagiye ku rubyiniro yambaye ibintu by'umweru by'ubukarisi.